tubaye ikaze muri Polisi kwizi aho uyu munsi tugiye kuganira noneho n'abasudira cyangwa se bakora umwuga wo gusudira ku birebana n'ubutabazi tujyanye n'inkongi. Ese niyihe nimero wahamagara mu gihe uhuye n'inkongi y'umuriro? Mutsuhuye n'inkongi niyihe nimero ya Polisi wahita uhamagara? Nahamagara 144. Niyihe nimero ya Polisi wahamagara haramutse habayeho inkongi? 111. Se habaye inkongi y'umuriro niyihe nimero ya Polisi wahamagara? Nimero ya Polisi ntabwo nyizi. Niyihe nimero ya Polisi wahamagara haramutse habaye inkongi? 111. Abantu tumaze kuganira barakoze kubwisubizo batanze. Nimero ya Polisi wahamagara uramutuye n'inkongi ni 111. Igihe cyose uhuye n'inkongi ujye wihutira guhamagara iyo nimero kugira ngo iyo nkongi ibashe guhagarikwa hataragira ibyangirika.